Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israheli, twongeye ushima, twongeye guhimbaza, tuguhaye amashimwe turi mu nzu yawe. Mana tumaze badatumanya muri turindiriye, Mana abageni, Mana muri ingoro yawe, tuguhaye amashimwe ko barinze mu rugendo bakaba basoje n'amahoro. Data, amashimwe na yawe. Tugushime Data ubw'abaherekeje, tugushime Data ubw'abakozi bari hano mu nzu yawe, ubw'ababishops bari aha, Mana Reverend Pastor, Mana bavuga ko bahageze mu nzu yawe, Mana wanjye abakristo muri rusange, twese Data twashagaye Data abana bacu, Mana amashimwe na yawe. Tugushime Data ubw'abaship team iri hano, Mana amavuta yakomeza yitembereho, uyu mwaka tujye kubona mu nzu yawe. Turagusaba Data tube mu buyobozi bwa Kristo, Mwuka wera dinagenda, Mwuka wera uyoboreye umuhango, turakwemereye duciye kugira ngo ushyirwe hejuru. Mana turagukingura imitima yacu kugira ngo ibyo ukora mu nzu yawe byose bibe Data mu kuboko kwawe, biguhimbaze. Amashimwe agumara yawe, turaheza imbaraga zose umwijima mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Ndamagana imyuka byose ishaka kwiyoberanya, byose bice hirya mu izina rya Yesu. Turakwemereye Mwuka wera uyoboreye iyi gahunda, Mana bari natwe, haba mu ijambo ryawe, umuhango wose wurwe nawe byadushoje, musige mu izina rya Kristo wacu. Amen, amen. Munyemerere mwana tugezemo nsabe umukwe n'umugeni, kadusabe Bwana Fred Mbanda na Madamu mufate ukuboko, muce bugufi mwicare mu byubahiro byanyu. Imana iguha umugisha. Uyu munsi ni umunsi wanyu, namwe abaherekeje mwafata ibyicaro. Mu kuri uyu munsi ni mwiza kandi abageni bacu barakeye, reka tubongere amashyi. Amen. Ndabona amashyi y'abantu ari makeya kandi tumunzi w'iteka. Uyu ni umunsi w'umunezero, ni umunsi udasanzwe w'abakozi b'Imana, abana b'Imana bari bitwaye neza. Reka tubongere amashyi abakwiriye. Ni muntu ababyeyi mwe. Haleluya. Amen, amen. Murakoze. Yewe ubayoboye nitwa Gakwaya William, ntabandi umushumba hano muri rusengero rwabakiriye rwa Karangazi Assemblies of God. Nakomeje kunyakira, ndubatse, umudamu ntagashoboye kuboneka uyu munsi, ari ahantu mu ivugabutumwa, ibirori yarabizi, ahari arabisengera, byahuye afite urwo rugendo. Yambwiye ngo abakunande yabatahije mu izina rya Yesu abageni cyane. Amen. Twishimiye kubana namwe kuko amasaha yagiye kandi twifuza ubukwe bwiza bwa kare. Munyemerere njye nakira abakozi b'Imana bari aha, ndabakira mujye muhaguruka mu byubahiro byanyu, mupepera iteraniro, namwe mwakomera amashyi mwakira muri uyu mwanya. Ko tugiye guha buri muntu microphone, ndabizi n'abafitizi w'iteka, Imana yabasutse amavuta. Munyemerere ubucunguzi by'umwete nzajya mbakira, hanyuma namwe musozi itorero kwa kundi tuzamuye amaboko. Ndahera hano turi kumwe n'umukozi w'Imana dukunda, Bishop Kamuzinzi Peter kuva mu itorero rya Faith Center, hanyuma na Madamu turabakira mu byubahiro byanyu musozeho. Imana ibamusha amashyi menshi cyane. Amen. Ukurikiyeho umwanya muto turamwibikiye, aza kuba nabakunze n'uduha ikaze, ariko mukanya turamwakira. Noneho yambaye mbahaye ikaze nk'umushumba w'itorero. Katwakire umushumba wayoboye igihe kinini Mbanda Fred, Reverend Kandera Anosiata, nawe ahaguruke asoze. Imana igumugisha. Wakoze kurira neza Fred, Imana igumugisha kumurira neza. Twakire Bishop Gatsigazi Damian, ibyo byamusozeho. Imana igumugisha cyane. Kwa mito rya Revelation, Imana igumugisha. Twakiriye umushumba Maga, nawe udusozeho. Imana igumugisha cyane. Twakire Dr. Reverend Augustine, nawe atuzeho Nyakayanza Sarongo. Kozi Imana dukwana muri Assemblies of God, Imana imumugisha.
aratuye mu rwego rw'intara n'umunyamabanga wacu. Imana iguhe umugisha ku bana natwe. Twakira umushumba Reverend Mukankusi Speciosa kuva muri Assembly of God Iramye. Imana iguhe umugisha. Nyuma twakire Bishop Mary Kamari n'umutware we, tubakire cyane musuhuze. Imana ibamuca amashyi menshi cyane. Imana ibamuca ku bana natwe. Gatwakire umushumba Ntwari Charles, tubajyanye. Imana iguhe umugisha. Twakire Reverend Rutebuka Frederick, Imana iguhe umugisha ku bana natwe. Twakire nanone abakozi b'Imana ni Kapo turi kumwe nayo, Reverend Pastor Flora Kembaga na Pastor Eliab Karake, tubakiriye. Imana ibahe umugisha. Imana ibamuca cyane. Mwenye twakire Bishop wacu wadushingiye umugeni mwiza Monica, Bishop Kerebu, turakwakire nawe usuhuzeho. Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya, amen. Ndabashubije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi ni umunsi w'umunezero, ni umunsi w'ibyishimo. Mbanze nshimire Pastor Gakwaya William na Madamu we udahari kuba batwakiriye muri uru rusengero. Nshimire na Pastor Kantete nawe Pastor wa Fred kuba yarareze neza. Nongere nshimire Imana kubw'abakozi b'Imana turi kumwe uyu munsi. Nabonye abakozi b'Imana muri aha ngaha b'abayobozi muri benshi. Ndumva rero ncishijwe bugufi cyane kubana namwe. Amen. Mu by'ukuri ndumva ntewe iteka rikomeye kuba ishobora uyu munsi kuba ari jyewe ugiye kuyobora imihango imbere y'abakozi b'Imana bangana gutya. Bamwe ushobora kuba mwaratubanjirije mu mirimo, ariko Imana ishimye yuko ari jyewe ubarahangara. Munyemerere nugere nakire abantu twazanye tuvanye i Kigali. Mu by'ukuri ni ibintu by'agaciro kenshi cyane. Fred ntabwo amaze iminsi mu rusengero rwacu, ariko kuba hari bamwe batabashije kuza umunota wa nyuma bagize impamvu zibaremereye, ariko ndifuza yuko itorero rya hano mubona aba bene data, inshuti n'abavandimwe n'undi muryango abana bacu bungutse kugira ngo bahaguruke. Hari bamwe bavuye mu itsinda ry'abagore, hari abavuye muri serire yaho asengera, hari ndetse n'urubyiruko basanzwe bakorana umurimo w'Imana. Namwe ndabasaba abasangwa mumfashe kwakira no gushimira aba bantu baje batugaragiye twese, cyane cyane baje. Hari abandi bari inyuma hariya, mubaha amashyi menshi cyane. Freddy na Omonique, aba bantu bose baje. Harimo worship team, harimo abagore, harimo urubyiruko, harimo na serire. Bamwe bagize impamvu zibaremereye mu gitondo batubwira ko batakibishoboye, ariko mu by'ukuri ibi byose ni urukundo. Rero mumfashe iri torero ryose uko muri aha ngaha, mwebwe basanga mwongere mubambira amashyi menshi cyane. Mwakoze, Imana ibahe umugisha, kandi urwo rukundo murukomeze. Mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye umuntu utaramara igihe kirekire mu rusengero kugira ngo abantu bafate urugendo rurerure baze kumushyigikira. Ni iby'agaciro kenshi, nanjye mbihaye agaciro. Iyo nza kuza jyenyine biba bingoye kandi biba bimbabaje cyane, nubwo jyewe biri mu nshingano zanjye. Murakoze. Nagira ngo twe gutinda rero dufate uyu mwanya kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana. Iyo tugize igihe nk'iki ngiki cy'ubukwe, tuba amaso yacu n'imitima yacu n'imbaraga zacu n'amafaranga yacu ndetse n'ibikorwa byacu biba byerekeye cyane ku mugeni n'umukwe. Ariko umunsi w'amasezerano yo gusezerana imbere y'Imana, burya abangaba baba ari bamwe bunguka mu ijambo ry'Imana. Ariko natwe tumaze igihe kirekire twarubatse ingo, natwe turi kubyungukiramo.
haleluya, kugira ngo twibutse, kugira ngo twongere tuvugurure, kugira ngo twongere kumva agaciro Imana iha urugo, twongere dushyiremo agafu mu mibanire yacu, kugira ngo ingo zacu zibe izo kubahisha Imana. Twebwe muri GMC Global Missions Church hariya Kimihurura dufite ikintu twizera kandi tukibwira abasore biteguye gushaka, nuko umunsi w'ubukwe amatwi yabo aba ameze nk'ibihuri, kubera yuko baba batekereza reception, batekereza gutwikururwa, baba batekereza transport, baba batekereza kana kuri mwanya ki, baba bananiwe, baba birukanse aya mezi yose ya bugufi. Uyu munsi haba hari umunaniro. Mu by'ukuri inyigisho isa naho itabareba cyane, nubwo ibareba ariko imitima yabo n'ibitekerezo byabo biba bisa naho bishwiragira ukuntu. Rero dufite ihame rikomeye tubwiriza urubyiruko rwacu, nuko bagomba kwiga bakumva neza mbere yuko binjira kuri uyu muhango w'amasezerano. Yewe ubundi simwita umuhango, ahubwo byita covenant, gukora indahiro y'igihango imbere y'Imana, imbere y'itorero n'abavandimwe ndetse ababyeyi n'inshuti. Rero aharaho amatwi y'abandi araza kunyumva cyane, ariko namwe mu ntege amatwi akibazo. Ndabashimira rero pastor ndabashimira cyane Pastor Bishop hano, yuko uyu mukobwa yagiye ava hano akaza mu nyigisho, kuko dufite iryo hame rikomeye yuko bagomba kwiga kandi bakiga hakiri kare, kandi bakabaza ibibazo bagatekana, ijambo ry'Imana rikabicengeramo, tukabategurira kuzubaka ingo zubaha Imana. Rero barabikoze, nanjye mufashe twongere tubashimire cyane kuko babyubahirije igihe cyose, barangije bashoje neza, kandi ni ubwitange bukomeye cyane kuva hano kugira ngo uze i Kigali uje kwiga gusa. Ni ibintu by'agaciro. Monique, ndabigushimiye kandi ndabikubahiye. Imana izaguhe urugo rwiza hamwe na Fred. Reka tubumvire ibyanditswe byera muri Yohana igice cya 2. Ni inkuru tuzi twese, ariko ndagira ngo tugire ikintu tuyigaho uyu munsi wa none. Yohana igice cya 2, ivanjiri cyangwa se ubutumwa bwiza bwa Yohana, ndagira ngo Pastor Gakwaya aze kudufasha adusomere igice cya 2, aradusomera guhera ku murongo wa 1 kugeza ku wa 11. Hanyuma turasoma Zaburi 127. Ndumva arahuza kwifashisha kugira ibyo Imana yashyize ku mutima wanjye uyu munsi. Reka dusome muri Yohana. Ku munsi wa 3 hakijwe ubukwe Kana y'i Galilaya, kandi na nyina wa Yesu yari ahari. Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Nuko vino ishize, nyina wa Yesu aramubwira ati, nta vino bafite. Yesu aramubwira ati, mubyeyi, tugendanye mudute, igihe cyanjye ntikiragera. Nyina abwira abahereza ati, icyo babwira cyose mugikore. Hariho intanga 6 zaremwe mu mabuye, zashyiriweho kwiyeza nk'uko umugenzo w'Abayuda wari uri. Intango yose irimo inshuro 2 cyangwa 3 z'amazi. Yesu aramubwira ati, mwuzuze intango amazi. Barazuzuza kugeza ku ngara. Arababwira ati, nimudahe noneho mushyire umusangwa mukuru. Barayamushyira. Uwo musangwa mukuru asogongeye amazi ahindutse vino, ntiyamenya ahiturutse, kiretse babahereza badashya amazi nibo bari babizi. Umusangwa mukuru ahamagara umukwe, aramubwira ati, abandi bose babanza vino nziza, abantu bamara guhaga bakabona kuzana itaryoshye, ariko weho washyinguye inziza aba arizo uherutsa. Icyo ni cyo kimenyetso cya mbere Yesu yakoreye i Kana y'i Galilaya, yerekana icyubahiro cye, abigishwa be baramwizera. Amen. Zaburi 127.
zaburi 127. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Mumeze bibaruhiriza ubusa kuzinduka kare, mugatinda cyane kuruhuka, mukarya umutsima w'umuruho, niko aha uwakunda ibitotsi. Dore abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Amen. Mana yacu, twongeye kugushimira cyane uyu mwanya w'agaciro kenshi kurebera mu byanditswe byera, kandi ijambo ryawe ryahumetswe nawe rifite umumaro kutwigisha, kuduhanira gukiranuka, kudutunganya, kutuboneza, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibyangombwa byose bimukwiriye kugira ngo abashe gukora imirimo yose myiza. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Mwuka wera, ngwino udufashe muri uyu mwanya mutoya kugira ngo tubone ibyangombwa uyu munsi, uvugane n'umutima wa buri muntu wese. Mwami, urakoze kuko uri kumwe natwe, kandi kuko urugo ari umushinga wawe, niyo mpamvu twizera yuko iki gikorwa ari icy'agaciro kenshi. Ni nayo mpamvu tugusaba kugira ngo ubane natwe by'umwihariko kubw'iki gikorwa, kandi ijambo ryawe uridufashishe kugira ngo Mwami twumve inama zawe, amahame yawe ndetse n'impanuro zawe. Mwami, iri jambo ritumurikire kandi rimurikira abana bacu bagiye gutangira urugo, ndetse n'abamaraze iminsi Mana mu mago yabo. Turagusaba kugira ngo uvugane n'imitima yacu, ushoboze twese kwakira no kumva ndetse no gukomeza ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mbere yuko ninjira mu ijambo ry'Imana, ndagira ngo mbazanire intasho z'umutware wanjye. Ntabwo yabashije kuza kubera impamvu z'intege nkeya z'umubiri, ariko yohereje intasho. Amen. Kuba atari hano ntibumubigireho ikibazo, kuko twahindutse umwe. Ubu rero nimumbona muraba mumubonye. Mwakire izo ntasho mu izina rya Yesu. Iyi ni inkuru izwi, tuzi twese. Ahari aho umuntu uri mu rusengero ahamaze igihe ashobora kuyisubiramo kandi akayivuga uko iri kuva ku ntangiriro, umurongo wa mbere kugeza ku iherezo. Rero simbazaniye ikintu kidasanzwe, ariko ndagira ngo dufate uyu mwanya twumve iyi nkuru cyane cyane muri context y'ubukwe. Ijambo ry'Imana rimaze kutubwira ubukwe Yesu Kristo yatashye. Ntabwo bikunejeje yuko hamwe n'ubumana bwe, hamwe no kuba ari umuremyi, ariko yatashye ubukwe? Amen. Haleluya. Amen. Gitangaje cyane kubona ubukwe abuha agaciro. Murabizi ibintu by'ubukwe ukuntu bitinda cyane, biratinda, kandi yarahabaye. Nta hantu twabonye yaraje kubwiriza mu bukwe. Oya, yaraje arakirwa, kuko nawe yari umutumirwa kimwe n'abandi bose. Imana ihabwa icyubahiro. Kubona Imana y'icyubahiro, Imana rurema yaremye ijuru n'isi, ibirimo, ibigaragara n'ibitagaragara, umwami wacu Yesu Kristo waje gukiza no gutanga ubugingo, aza akicara bakamuha agatebe, akaza yicara gusa akakirwa mu bukwe. Ibintu by'agaciro kenshi. Niba hari umuntu udaha agaciro ubukwe, uyu munsi ubimenye neza yuko iki ari ikimenyetso gikomeye y'uko Imana iha agaciro ubukwe. Amen. Ubukwe bw'i Kana y'i Galilaya bufite ubusobanuro butangaje cyane ku bintu bijyanye n'ubukwe. Namaze imyaka mfite abana 4, umuhungu umwe n'abakobwa 3, n'abuzukuru 2. Ariko iyi nkuru yaje Imana yinganiriza maze imyaka 27 nubatse, mfite abana
naracukije, ariko Imana yinganiriza ku byerekeye ubukwe kandi ivugana n'umutima wanjye. Umuntu uriya rero umaze imyaka myinshi uracyafite byinshi byo kwiga. Amen. Bwira mugenzi wawe ngo nubwo waba umaze imyaka myinshi uracyafite impamvu zo kwiga iby'urugo. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo hacujwe ubukwe bw'i Kana y'i Galilaya, maze batumiramo umwami Yesu Kristo, batumiramo na nyina, batumiramo n'abigishwa be. Abo bari abatumirwa muri ubwo bukwe. Abandi batumirwa ni rusange, ni abantu basanzwe bo mu miryango, inshuti n'abavandimwe, nk'uko bijya bigenda mu bukwe, ndetse n'abaturanyi baraza. Rimwe na rimwe hakazamo n'abantu utatumiye. Mu bukwe niko bijya bigenda. Hari abitumira, hari abatumirwa, ariko hakaba hari n'abatumirwa b'ingenzi muri ubwo bukwe badakwiriye kubura. Abo rero iyo tubabonye baje, kenshi na kenshi babashakira imyanya. Ndagira ngo ufate icyo gitekerezo, noneho twinjire mu bukwe bw'i Kana y'i Galilaya, noneho twinjire neza uburyo byagenze, kugira ngo tubashe kubona amasomo muri iyi nkuru. Natekereza yuko Yesu Kristo na mama we bashobora kuba bari bafite amateka agaragaza yuko bashobora kuba bari bafitanye isano n'abakoze ubwo bukwe. Ubwo rero bari abashyitsi b'imena, barinjira, ariko Yesu Kristo kuko yari ariho ari mu murimo wo gutoza abigishwa be, kugira ngo abereke ubwiza bwe, abereke n'ubutware bwe, abereke n'ubumana bwe, bagire icyo bamumenyaho kurushaho, yashatse kugira ngo babashe kugendana nawe. Noneho nawe aravuga ati, ni nkaho navuga ngo nawe aravuga ati, hamwe n'abo mwatumiye twebwe, njyewe na mama, ariko hari n'abigishwa banjye nifuza yuko babana nanjye muri ubu bukwe. Bajyana nawe, abigishwa be baricara, barabakira. Iyo umuntu ateguye ubukwe aba afite biki, aba afite ibyo yateguye. Aravuga ati, abantu 500 bazamufatizi, abantu 100 ngahe bazarya ibiki. Ubwo rero bakavuga bati tuzabakira gutya. Invitation zisohotse kuri uwo mubare w'abatumirwa. Ariko nk'uko nababwiye, birashoboka yuko abantu bashobora gutegura, ariko abo bateguriye wenda hakiyongeraho n'abandi. Ariko si ibyo byonyine, abantu burya ntabwo tworoshye. Hari n'igihe abantu banywa bagenewe fanta imwe, hanyuma bakanywa fanta ebyiri ku mpamvu imwe cyangwa se iyindi, bagatirisha, bagaca ku ruhande. Sinzi ukuntu byagenze, nirinda kuvuga ibyo Bibiliya itavuga, ariko ikigaragara neza, cyanditswe neza, nuko baranyoye, bamaze kunywa, imitobe iba mike. Inkuru igera kuri mama wa Yesu Kristo, baragenda baramwongorera. Abaprotokoli mubishyire muri context y'uyu munsi, baragenda baca ku ruhande, baragenda bati, mama, mami, uyu munsi bavuga mami mama, mami, ibinyobwa byashize, tubigenze dute? Mami nawe guhera ataratwita Yesu Kristo yari yarahawe ubuhanuzi. Umwuka w'Imana azakuzaho, uzatwita inda y'umwana w'umuhungu, uwo muhungu uzamwite Yesu Kristo, kuko niwe uzakiza ibyaha by'abari mu isi. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Mariya ijambo ryose yumvaga yaribikaga mu mutima we. Icyampa barokore uyu munsi tukajya tubika mu mutima. Hari igihe twumva amagambo y'Imana, ariko ntituyabike mu mutima, tukayavuga cyane kuruta kuyabika mu mutima. Sinzi niba wabyumvise. Hari ikintu kimwe kumva ijambo ry'Imana no kurivuga, ariko ni ikindi kintu kumva ijambo ry'Imana ukaribika mu mutima. Burya abantu bumva ijambo ry'Imana bakarivuga, ntabwo bigaragaza yuko babifite mu mitima. Sinzi niba wabyumvise. Ntabwo nzi niba wabyumvise. Ni bangahe turi kumwe? Ntuzibagirwe ikintu Mariya yakoraga
dukwiriye kukigana twese, kuko iyo twumvise ijambo ry'Imana ntituribike mu mutima tukarivuga gusa, ariko ritabonye icyicaro mu mitima yacu turaryibagira, kandi akenshi dukora ibinyuranyije n'ibyo twumvise. Umutima ni icyicaro gikomeye cy'ijambo ry'Imana, kandi umutima niwo umuntu yizeza. Amen. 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 Birashoboka yuko ushobora kwatura ibintu utizera, kuko bivugitse neza, kuko ubyigana, ariko ikintu kiri mu mutima wawe, wabitse mu mutima wawe, kikuremamo kwizera. Igihe kiragera, barase ndabyeza, uyu ntagusanzwe, ushobora kuba batamuzi. Haleluya. Bangereyeho, ntabwo bamenye aho bajyana ikibazo, ariko jyewe ndamuzi. Njyewe ntacyo nashobora, ndi umubyeyi we, ariko ndamuzi. Ni Kristo, ni Mesiya, ni umwana w'Imana isumba byose. Uyu ntabwo namukuye kuri Yozefu, namukuye mu Mwuka Wera. Afite ubundi bushobozi. Arahindukira. Tobi yashize, Yesu aramuhindukira. Ni nk'aho amubwiye ati igihe cyanjye ntikiragera, ibi ngibi ubinzanye muti. Nta kindi yavuze. Mariya kuko yari yarabitse ijambo ry'Imana mu mutima we. Haleluya. Kuko yari yarabitse ijambo ry'Imana mu mutima we, yari afite ubumenyi, yari afite ihishurirwa, yari afite igitsikamutima, yari afite iyerekwa. Aravuga ngo icyo abategeka cyose mugikore. Haleluya. Amen. Yesu ntacyo yashubije. Ugiye kureba ni nk'aho Yesu yashubije ibintu bitajyanye n'ibyo amusaba. Kindi ni nk'aho mu by'ukuri yamuciye intege, ariko hoya, biragoye cyane guca intege umuntu ufite igitsikamutima, biragoye cyane guca intege umuntu ufite ihishurirwa ry'Imana. Amen. Ntabwo bishoboka. Mu kanya ndaba ngiye, turagenda tujya i Kigali, wenda ntabwo tuzongera kubonana vuba aha ngaha, ariko Imana niba ishaka tuzongera kubonana. Ariko ubimenye neza, ijambo ry'Imana ribikwa mu mutima, ntabwo biribikwa mu kanwa, nta nubwo ribikwa mu mutwe. Ijambo ry'Imana ribikwa mu mutima. Ushobora kuvuga makeya, ariko ufite byinshi mu mutima wawe, kandi mu gihe gikwiriye inshingano yo kumurinda, ni wowe ufite inshingano yo gufata ibyemezo. Nutabifata azabifata, kandi nafata nabi uzabibazwa. Ibyo ni ukuri. Ni ibintu bibabaje cyane, reka mbabwire, ngenda bivuga nk'umushumba umaze imyaka myinshi. Ni ibintu bibabaje cyane kubona abagore bakunda kuba mu materaniro cyane, bakumva ijambo ry'Imana cyane, bakaba mu masengesho cyane, bakagerageza no kwitanga mu murimo w'Imana cyane, abagabo bakumva ntibibareba. Ndagira ngo mbabwire ngo ngiye gutaha mu kanya, ariko bisigara nibyo. Ntabwo abagore aribo bakwiriye gusenga kurusha abagabo, nta nubwo aribo bakwiriye gusoma ijambo ry'Imana kurusha abagabo, nta nubwo aribo bakwiriye gukora ibintu byose byiza by'Imana byo mu mwuka kurusha abagabo. Byarapfuye, tugomba kubigarura rero. Ibyapfiriye muri Edeni tugomba kubigarura. Muri ino minsi usanga n'abashumba n'umushumba, umugore agaca hirya no hino akazamuka, ugasanga bihora amasengesho, bihora muri ibi ngibi. Ni nayo mpamvu rimwe na rimwe, kubera yuko mu by'ukuri badafite guidance, ubasanga mu byumba by'abahanuzi bakabakorera ibintu bitari byo. Ejo bundi umugore wabo bazamutwara. Kubera kudahagarara mu nshingano zacu. So umugabo rero yahawe inshingano zikomeye kuruta umugore.
nibyo ntabwo nirengagije imico y'aka karere, ariko nje kubabwiza ukuri ni uko Imana yaremye umugabo bwa mbere, imuha inshingano, iramubwira ngo iyi ngobyi uzayihingire kandi uyirinde, ariko n'umugore waje muri iyo ngobyi akwiriye kurindwa. Haleluya. Kuko umugabo ni umutwe, ikindi Imana yamuremanye ibigango, ikindi umugore mukura mu rubavu ahantu ukuboko kuzagira gutya. Wowe ntabwo bikubereka ko uyu mugore akwiriye kurindwa. Ni urwabya rworoshye, ukwiriye kumurinda. Bagira amarangamutima menshi, wabafashije kugira ituze, ukababwira ijambo ry'ihumure, ukabereka inzira nziza. Haleluya. Mu gihe bagize amarangamutima bagize batatekereje neza, ubafashe gutekereza neza. Haleluya. Murinde mu marangamutima, murinde mu buryo fizike, murinde mu buryo bw'ibyangombwa akeneye kubona mu rugo. Haleluya. Inkuru rero yo muri Kana y'i Galilaya iratwigisha icyambere, nuko aho byapfiriye niho Imana yabigaruriye. Yesu Kristo atarazura ikimuga, atarahumura impumyi, atarazura abapfuye, ataragaburira ibihumbi 5, atarakora igitangaza na kimwe. Igitangaza cya mbere yagikoreye Kana y'i Galilaya mu bukwe, kuko niho byapfiriye, niho umwana w'umuntu yatandukanye, niho umwana w'umuntu yatandukanye n'Imana, niho umwana w'umuntu yatandukiriye ijambo ry'Imana, niho umwana w'umuntu yatandukanijwe n'Imana. Haleluya. Ikindi cya kabiri bitwigisha yuko ibyo twakora byose tugomba kuzuza inshingano zacu, ariko nituzuzuza izo nshingano ni nko kuvoma amazi, kuko ntabwo dukora vino, ahubwo tuvoma amazi. Ni nayo mpamvu rimwe na rimwe hari igihe tugira ibibazo, twaciye uruhande ariko ntabireba. None se ko riho wuzuza amazi ni necessite, nta mazi ni bisanzwe, nta gitangaza wakoze, kuki atanshimiye, kuki atambwiye, nanjye ibyo ngibyo byarangoye. Imana yaje kunganiriza iri jambo ari uko ngeze umwanya wo gufata, ariko ibi bintu byose nkora kandi ndakora cyane. Umukobwa wanjye umwe yarambwiye, mama urakora kugeza n'igihe rimwe na rimwe ntekereza yuko nitugera no mu ijuru uzakomeza wibagirwe ko twageze mu ijuru, ukomeze ukore. So ndi umukozi rero, ndakora, sinkunda ubunebwe, ndakora ari umugore ukora. So rero ariko gukora kwanjye numvaga nageze ahantu numva birangeze ahangaha, ndavuga ariko uyu mugabo ajyaho n'ibintu nkora, ibintu arabibona. Kuba ndi umukobwa nasabye Imana ko nzamubera umugisha. Navuze ngo Mana, sinshaka kuba indorerezi, sinshaka kuba umuntu uri aho ngaho mama wararaye, ndashaka kuzaza haza nkabana n'umugabo akavuga ati nabonye umugore w'igitangaza. Umutima wanjye numvaga nishimiye yuko nanjye nzazana umusanzu wanjye mu rugo rwanjye. Rero bikanshimisha ko hari ikintu tugezeho, hari ikintu yo guntera imwe tukajya guhinga intera. Ariko ngeze aho ngaho ndavuga ariko uzi ko abona nk'ibisanzwe, nabonaga nk'ibisanzwe, nabonaga ari nk'ibisanzwe, ariko nabonaga agenda bidasanzwe, kuko hari ibintu Imana ikora ukabona bidasanzwe. Imana irambwira ati ariko wari uzi yuko uvoma amazi gusa? Aya ni amazi. Vino ikorwa n'Imana. Nagira ngo nsabe umugeni n'umukwe aho bari bahaguruke. Wigire hano imbere gatoya, cyangwa se twigize aya meza imbere gatoya. Abashinzwe bamudufashe, protocol burahangaha usize. Protocol burahangaha mudufashe. Turagira ngo banze tubashimire Fred na Monique ko mwakoze igikorwa cyiza cyo kubahisha Imana. Mu by'ukuri kuba mwaraciye muri iyi nzira ni ibyemezo mwafashe, ariko bituruka ahantu. Nuko mwubashye Imana, mwubashye ababyeyi, mwubashye abakozi b'Imana, bashumba baragira. Rero natwe turashaka kugira ngo uyu mwanya rwose
tubasabire umugisha. Tugiye gukora amasezerano muri aka kanya. Nsabe Fred, umugeni wawe ni mwiza, turabizi, twaramubonye, ariko uyu munsi ubanza ari umugeni udasanzwe. Nabonye ko yambaye ibyera, nabonye yuko Fred nawe yambaye ibintu bidasanzwe, nuko uyu munsi bawubashe. Amen. Kandi natwe turabubaha. Ariko turagira ngo uyu munsi amasezerano mugiye gukora mubyumve neza icyo mugiye gukora. Twarabibabwiye tubigisha yuko isezerano ugiye gukora ni indahiro, urahira ubwira Imana icyo ugiye gukora, kandi icyo ugiye gukora nicyo Imana igusaba gukora. Byanditswe byera bitubwira icyo gukora, mwarabyize. Rero uyu munsi ni umunsi ugiye gusezerana imbere y'Imana. Abamarayika baje muri aya masezerano, ni abahamya bo guhamya ibyo mugiye kuvuga uyu munsi wa none. Ubwo mwahisemo rero guca mu mucyo, mukomeze mugendere mu mucyo, kandi kugeza Yesu Kristo azagaruka gutwara itorero rye. Muzakomeze mugendere mu mucyo. Urugendo mugiye gutangira muri aka kanya ntabwo muruzi. Urugo ni umwihariko, ntabwo muzaca mu byo abandi bacamo, ariko bizasaba yuko mwiyambaza ijambo ry'Imana n'Umwuka Wera akabafasha muri uru rugendo. Ibyo murabizi neza, turagira ngo tubibutse gusa. Mbere y'uko rero umuha amasezerano, nagira ngo usabe umutwereke kandi nawe umurebe mu maso. Ntabwo wamubwira aya magambo akomeye utamureba mu maso, kandi nawe atakureba mu maso. Reka dusabe rero ahindukire. Fred, ugiye kuduhisha umugeni wawe, hindukira gutya, gutya, nawe se nuhindukira gatoya. Yego, maze mubaha amashyi menshi cyane ibyo bariko bakora, kuko ni iby'ingenzi. Mwaje kubashyigikira, mubaha impundu, mubaha amashyi menshi. Ni umunsi wabo, ni umunsi w'ibirori, ni umunsi w'umunezero, ni umunsi w'igihango gikomeye. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Reka duha amashyi menshi Umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Reka dusabe matron na patron best man muhaguruke namwe. Niba hari indi microphone, niba ihari, muze kudufasha kugira ngo bakore amasezerano. Niba ufite impeta, mbere y'uko dusenga, ndagira ngo guhe impeta Fred yambika umugeni we. Mushireho microphone kugira ngo avuga amasezerano ye. Reka dusabe abari kuri music mutuze gatoya kugira ngo twumve amasezerano. Njyewe Mugambanda Fred niyemeje nta gahato ko wowe Nayibare Monica umbera umugore, nkakora inshingano zanjye zose zishoboka kuri wowe, kandi n'Imana ikabifashamo byose, ikabifashamo n'Imana. Ayo mashini makeya, ni makeya, ni makeya, ni makeya. Zamura ikiganza hejuru kugira ngo abafotora babashe kubafotora neza. Yego, hejuru. Yego. Njyewe Nayibare Monica nanditse Mugambanda Fred
nemeza ko ambera umugabo bifashijwemo n'Imana. Amen. mbere y'uko bahoberana nagira ngo mbabaze, ese Fred uremera y'uko uyu mugore uyu Monique uzamukunda akaba ari we ukunda wenyine, irengagiza abandi bakunzi bose, ukazabana nawe akaramata kugeza igihe urupfu ruzabatandukanyiriza cyangwa Yesu Kristo aje gutora? Urabyemera? ndabyemera cyane. Amen. Mubahe amashyi menshi cyane. Monique, uremera yuko Fred ari we mugabo wenyine wahisemo ukazamukunda ukamugandukira ukabana nawe ibihe byose mu byo muzacamo byose kugeza urupfu rubatandukanye cyangwa se Yesu Kristo aje gutwara itorero? Urabyemera? Mubahe amashyi menshi cyane. Nagira ngo rero bahoberane, hanyuma nsabe abashumba bari ahangaha cyane cyane nifashishe Bishop Caleb uri ahangaha, umushumba wa Monique, nifashishe n'abandi bashumba bari ahangaha. Ndagira ngo muze mutwegere ahangaha, ndagira ngo muze mutwegere tubasabire umugisha. Iki ni igikorwa gikomeye bakoze, tugiye kubasengera mbere y'uko basinya kuri certificat, kuko nicyo gikorwa cy'ibanze gikomeye. Tugiye kubasabira umugisha muri aka kanya. Yego, mupfukame aho. Umunsi w'abana bawe wabaremeye, turagushimira ko bakoreye ubukwe, turagushimira ku bwa Monika, turagushimira ku bwa Mugabo. Icyubahiro kibi cyawe Mana, turagushimira ndetse n'ubw'ijambo ryawe, izina ryawe rihore rihimbazwa. Turasabira umugisha aba bana bawe Monika na Mugabo, bazagira urubyaro, bazabyare, bagwire, babone umugisha, urugo rwabo ruzaba urugendwa. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turirukana imbaraga zose za karande, imyuka ikurikirana, imbaraga zose z'umwanzi turazinanize. Tubatuyeho umugisha, tubatuyeho kurama, tubatuyeho abahungu n'abakobwa, inda zabo zizibuke babyare, bazatunge batunganirwe. Abazajya bajya mu mago yabo, mu rugo rwabo, bazajya bamenya ko bahawe umugisha. Mana, bakubashye bose ntabwo bazakorwa n'isoni. Natwe tubasabiye umugisha nk'abagaragu bawe, basukaho amavuta yo kwemerwa, basukaho amavuta y'igikundiro, ubahe gutsinda ibyo batatsindaga, ubahe kugera aho batabasha kugera, kandi ubagirire neza Mana yo mu ijuru. Rero icyubahiro kibi cyawe, kandi turagushimiye kuko ubagiriye neza, mu izina ry'umwami wacu Yesu. Amen, amen. Uwiteka abaha umugisha kandi abagure.